Chita Magic. Reka tubasuze kandi tubifurize kumererwa neza aho muri hose kuri isi mwebwe mukurikira Chita Magic TV aho muri hose kuri isi. Imana ikomeze ibagirire neza niba biri kugenda neza muyishimire niba bitaragenda neza cyangwa bitarakunda muyituri isengesho ibyo mukora kugira ngo ibaragire bigende neza. Nitwa Julius Chita ndi kumwe n'abadamu babiri beza muri kureba kandi mukunda duhere kuri Ingabire uraho muraho neza Chita yohera ku mubyeyi we arabizi neza ko kuri Chita Magic ni mu rugo ni mama ta Tiana twagira ikiganiro kera hari yagiye gushira nk'umwaka uraho neza muraho neza Chita nishimiye kongera guhura nawe ndurakoze cyane natwe turabyishimiye ni mama ta Tiana muri filime Inzozi series wo muri kureba ni Mukaneza uragira uti twari guhera ku mubyeyi kubera iki kubera ko okay mufata nk'umubyeyi wanjye ndamwubahamba numva nyine ntavuga ataravuga mukorere presentation rero mubwira abantu no mama mwiza cyane w'imfura oya arabizi nkunda cyane ndamukunda cyane w'imfura duhuza ujya inama cyane ni byinshi ni mfura cyane ndamukunda bombi rero nkuko muri kubareba n'abakinnyi muri filime Inzozi series nkuko finale mwayibonye nkuko ubukwe byari bimeze byari biryoshye ariko reka mbaze mama asanzwe akina mu zindi filime yagaragaye nka muri Byangombe Rwasa n'izindi zitandukanye Inzozi series mwarayisoje ariko niye feedback nkawe wayigizeho nk'umubyeyi wayikinagamo mama Tatiana n'umuntu abantu benshi bagiriye impuwe bakunze cyane niye feedback ya filime yaguhaye mucamake se namenya mvuga ngo iki iriya filime reka nkubwize ukuri Chita iriya ni filime ariko n'ubuzima busanzwe bw'abantu cyane n'ubuzima busanzwe sina filime nge sinayifata nka filime kuko biriya bintu byose ni ibibaho ni ibintu biri mu kuri apana kuvuga ngo ni filime pe ariko yakoze ubuzima bwingo nyinshi cyane ubuzima bw'imiryango myinshi duhere nko kuri mama Tatiana rero inshamake zuriya mubyeyi tubona akina buriya buzima ni gute wasobanurira abantu ibyo yahuye nabyo muri rusange no kugera kuri insinzi cyangwa ku nzozi zaje kuvamo guhamya urukundo rwa Lana ndetse na Tajino byari byishimo bikomeye cyane bagaragiwe ari ubukwe nyabukwe donc kuri wowe ariko duhere kuri mama Tatiana muri rusange mama Tatiana rero ikintu cya mbere kiri muri iriya filme nuko yari inshuti ya se wa Tajino barabafiance ntarubwo bari inshuti inshuti zibaho ariko barabafiance ariko igihe kiragera igihe yari fiance apana boyfriend yego bari fiance ubwo twa turi muri fiançaille abona bourse ajya kwiga hagiye kwigasiga inshuti ye inshuti mu kinyuma bibaho turabana n'inshuti ye nayo ntago yatereranye ariko yaragarutse biramubabaza igero yababaye ariko yaranababariye kamusabye imbabazi none ugiye cyaje kugera ngira sinzi niba mwarayikurikiranye haze ibibazo kwa mama Tatiana umugabo we ariwe waciye inyuma se watajina agira ibibazo ararwara biba ngombwa ko n'akazi bagahagarika n'umushahara urabura ariko kubera urukundo Gaspar yari agikunda mama Tatiana yari agicyane murabakiyibuka yatumye afasha wa muryango w'inshuti ye kuko yari bari warongiye kuba inshuti yarahaterese urumva nyine rwa rukundo rugumamo nubwo rutaba dugifite ingufu nka rwa rundi banabimenya abantu benshi ko burya y'abantu bakundanye byanyabyo apana bya bintu byo kubeshyana kugira ngo bishire niyo hazamo ikintu kibatandukanya ariko hagira gasigisigi gashiramo gasigaramo ntago rushira burundu yaradufashije rero amaze kudufasha n'umugabo wanjye yaje gupfa ngira ngo mwarabibonye ariko apfuye nanjye nazirikanye ko uriya mugabo yatugiriye neza ko twa tumufitiye ni deni rihagije ariko mama Tatiana ashaka mama Tatiana ashaka kwishyura ideni kwa mama Tatiana kwa mama Tatiana
kwa papa Tagino. Kwa papa Tagino. Eh mama Tatiana umugabo amaze gupfa yashatse kwishyura deni kwa mama Tatiana ni nyangamugayo kandi akazirikana ineza yakorewe ashaka kwikuraho ikibazo yishyura deni ariko papa Tagino ariwe wari umusheri wa mama Tatiana kera yarabyanze aho rero ni urwango rwaviriye rwa mama Tagino na mama Tatiana kuko na papa Tagino yaje gupfa apfuye rero urumva mama Tagino urumva afite mama Tatiana rwarwango ajye wabo mu cyaro aranabikomeza akumva ko ubukene yaje kugira mama Tatiana we yaje kubaho neza yumva ko bwatewe na mama Tatiana mama Tagino yanga mama Tatiana rero ariko mama Tatiana mu byukuri we yazirikanye ineza yagiriwe n'urukundo yakundanye na papa Tagino ni benshi filime yateye amaranga mutima naje gusanga nawe urumwe mu bakundira filime kandi benshi bajya gukira filime bikaba nk'akazi ariko uyu mubyeyi n'umwe mu bakunda ira filime cyane by'umwihariko ubuzima irimo ibyo yakinyemo nawe nk'uko ari kubasobanura inkuru yayifashe mu mutwe yarayikurikiranaga umunsi ku munsi ni benshi muri kureba iki kiganiro ya filime yarishije kureba ubuzima bwa Mukaneza muri commentaire hari n'umudamu twari turi kumwe nigeze kuguha kuri telefone mukavugana ikumbwira ati kabisa shaka kukubona bagushimire ubuzima bwe umudamu wambwiye ati ntabwo ari numwe ko no muri commentaire nabonaga ni benshi bari mu rushako wakiniye ubuzima bari donc bari ba Mukaneza iyo babikubwira rero nk'umu producer wa filime byakira gute biranshimisha cyane kandi ndavuga ngo icyo twashatse gukora icyo twari tugamije twakigezeho uko byambabaza cyane dukoze ikintu iki gihe cyo gisigira abantu ntikigira uwo gifasha iyo ubonye rero uwo cyafashije nashaka bumwe buryo hari igihe message yaje ari igamije gufasha rero biranshimisha cyane bikanantera n'imbaraga zo gukomeza gukora cyane gukora ibindi nyine kugira ngo nkomeze nyine abantu bakomeze banezerwe Filime yagize umugabo w'umunyamafuti udasobanutse hari n'abagore ariko hanze ahangaha kubwira ati rwose birukina n'ubuzima bwanjye hari abo binanira kwihangana bakaruvamo batagishije inama imiryango cyangwa hari n'abarugumamo ariko hakavuka ibindi bibazo kubera izo ngaruka nk'umugore ushaririwe n'urushako nka biriya ukina muri filime donc uriya Mukaneza umugore bimeze kuriya umugabo umugore akagiraho bimucanga akaguma mu rugo ashinyiriza niki wamubwira na kwihangana ni intwari ikomeye cyane umuntu agomba kwitwaza kandi ni byiza ko mu buzima bw'umuntu nyine ahora areba apima ashyira ku munzani gusa nanone ku rundi ruhande ntago nkubu hari igihe uba ufite nk'urugo rubi ariko ufite side imwe mbi ufite n'indi side nziza iguha umunezero ariko hari n'umuntu usanga hose yarahaburiye abo ngo nanone ndamubwira ngo ukomera wihangane usenge Imana ikuyobore gufashe gufata umwanzuro kuko nanone ntago waba ubuzima bwawe bwose utishimye urugo ni ikintu gikomeye n'ubuzima bwawe ni ahantu uba amasaha hafi ya yose rero kwihangana ni ingenzi ariko umuntu umeze gutyo cyane nk'uko umuntu ukubitwa cyane ugasanga ni wa muntu utigera ugira umunezero na rimwe nge ntinya no kumubwira ngo ihangane kuko nshobora kumubwira ngo ihangane ejo agapfa nkavuga nti ni njye wamushutse ariko kwihangana ni intwari ikomeye hari benshi baba baca muri buriya buzima gerageza wihangane ugerageze option zose A to Z urebe ko byibuze hari cyavamo iyo byanze nyine uremera nyine ukarekura ariko ntekereza ko izo nzira zose wazikoze urushaho kubonamo inzira iri buhure neza kwihangana gusa udasenga uyu gusenga nyine kubundi gusenga nta nubwo gusenga bugomba abihanganye gusa gusenga bigomba buri wese n'ubuzima nkuko ntakubwira ngo uryame ubundi n'ubuzima gusenga n'ubuzima kuko Imana niyo idushoboza byose rero utanasenze simbizi niyo plan A niyo wagera kuri zingahe na B na kangahe ntago sinekeza ko ari cyo wakwishoboza wowe kuko tayari umutima wananiwe umubiri ukananirwa n'ese wakwishoboza ntago wakwishoboza sinekeza ko byaba byoroshye
Mama Tatiana, ubuzima mukina buhura neza ijana ku ijana n'ubuzima tubamo hanze ahangaha ibera mu nzozi series ibyo mwakinye mu masaison 5 na episode ya 18 ya finale twabonyemo buriya bukwe n'ubuzima bwa buri munsi nta byandi byo kuvuga ngo birahimbye nibyo mu miryango niba mu rubyiruko za fiance ibyo byose ufite umukobwa mu bo wabyaye ameze nk'uko mukaneza yari ameze muri filme naho kugira nko kuri season nk'iya gatatu niye nama wamugira Mugira akakugarukira wamugira ihe nama Chita ni ibintu bigoye umwana wawe yababara nawe urababara ariko ntago umufasha gushenya burya icyo namubwira cyambere ni ukwihangana kwihangana agasinga nkamuba hafi nkuko mama we yamubaye hafi ariko binaniranye bidahindutse ntabwo namugira inama yo gusenya kandi ntazagira ukubeshya ngo arugire undi inama yo gusenya uwe ashyira ku munzani akareba ibibazo afite niba nta gisubizo abonye agafata umwanzuro ariko ikintu cya mbere ni ukwihangana icya mbere ni ugusenga icya kabiri ni ukwihangana icya gatatu ni kutareba muri mugenzi wawe ikibi cyose ikibi gusa hari ibyo aribyo byose nubwo byarageze kuri rwa rwego ariko hari ibihe byiza babayemo nabyukabanza ukabireba nyuma ugafata umwanzuro ariko nkuko yabivuze ubona nta kindi gisigaye nabwo nta muntu upfa kubera undi cyuwe nta gisigaye bwo bamugira inama akagaruka mu rugo usibye ko iyo nta nigisigaye nawe nta kiba gisigaye nta kiba gisigaye none sinago imugira ahubwo yamaze gufata umwanzuro kuko nanone tubaho rimwe cita tubaho rimwe hanubwo twa tuzigiye tuzaba use wabaho imyaka ufite 30 n'urugero indi 70 sigaje imbere niba uzagera ijana nubwo ugasanga ubayeho babaye nkuko abivuze nta muntu ubera hundi munezero wawe ni uwingenzi cyane gusa apana kurekura gutsindwa nyine utagerageje gerageza aha ndubona ko nta gisigaye nta kintu gusa nemera ko wabikoze ubishaka ushaka kubaka no muri kumwe ashaka kubaka nekeza ko ntago mwabura opsyo yo kugira ngo urugo rwanyu mutabare yo ni inzozi series ni film yaranzwe na byinshi ariko abanga muri kuri aba mubayikinyemo nabo bafite impamvu pasi hari je project tangira kugira ngo umuntu azarangize amasezo yose yifuza cyangwa filme ntirangire abantu bakayicyuza umuntu bakayibura bikazarangira azanye indi project cyangwa bigize kundi bigenda ni filme ya mbere warukoze warusanzwe ukina filme z'abandi warukinye filme ya mbere niye feedback yaguhaye wayikoze nkawe uyikora uri kuyikina ari yawe niye feedback yaguhaye wenda mu buryo buri positive n'uburi negative icya mbere yaranshimishije kuko urumva nyine nibwa ni ya mbere nari nkoze ariko yabaye nziza abantu barayikunda mbona ko hari ubundi bushobozi nifitemo ikindi cya kabiri ya mbere ishuri nizemo nigeze kuvuga kwa Sabe ni kuvuga ngo niyo filme mbi nakoze ntago mvuga ko ari mbi kuko nda abarayikunda kuko nare yigiyemo ntago sinkunda gukura nka buje ngomba gukura nzamuka niba nakoze filme nk'inzozi ngomba nibi ya kabiri jiruti inzozi iyindi ziruti yo nakoze bwa kabiri mbese impore nzamuka ntago nasubira inyuma rero niba ntashobora gusubira inyuma bivuze ngo niyo mbi kuko niyo yabanje yakabigomba kubiyiruseho n'indi zazi za ziruti ya kabiri n'indi zazi za ziruti ya gatatu nuko ngomba kugenda kuko ya mbere ishuri ndiga uriga yiri gukora ibintu uriga ukamenya kabonya ahari ikibazo ukamenya ibikugora se ni ibiki ni gute nabikosora kugira ngo utahano uzakore ikintu cyiza yamba kosi yagabanyemo ntago bivuze ko ijana ku ijana ashiramo ariko hari n'indi somo riza proje bitandukanye n'indi n'abakinnyi batandukanye abatekinisiye baba batandukanye rero uhora wiga rero iryo somo wize urikoresha mu yindi ukazarikore nizo n'iryo wize mu yakabiri ukarikoresha mu yagatatu ukagenda ushaka gukora ikintu cyiza cyane rero nyambere ishuri ikindi message twashakaga gutambutse yaratambutse abantu inyigisho twashaka kubaha barazibonye kandi barazishimiye barayikunze cyane ndetse cyane iki cyagushimishije mu buzima mwanyuraga mu munsi ku munsi kuri set muri gukora inzozi Buriya rero shooting akazi kacu kararyoha nubwo gatera stress ariko kararyoha n'ambiance mwa munezerewe mwa mubona nkaho muri muryango uri mu rugo iyo hatajemo
satani ngo ufite stress imvura nyine iragwa byo ni kandi cyane yo mujya kuri terema wabizi ko muri bihe by'imvura ikaguhombye ariko ntago ibyo byo bigutesha umutwe cyane urabyakira ko nyine uba rusanzwe ufite ukuntu biziho mukicara nyine mu mvura mugatera story mukaganira mukarya yahita mugakora iba mamunezerewe haba hari umwuka wa kivandimwe biba biryoshye cyane muri kwishutinga cyangwa uri kwikora ntaje bigeze ucika intege ukabona ko umushinga wize nabo ukavuga uti ibintu kambe mbihagaritse oya ntago navuga ngo umushinga nawize nabi kuko ntago nchora gupfa gucika intege kubera ko kuko njye amakosa yanjye nchora kuyakosora ahubwo igihe nago nabyise niba nabyita gucika intege hari igihe cyageze numva nyine se nakora iki nayifungiraho igeze itaranarangira turi nko muri season ya kangahe ya kabiri ya gatatu yigeze kuntesha umutwe byatari abakinnyi bantesha umutwe ariko reka nkubwire cita uzi kujya kuri tele ugakora ibyumweru bibiri umaze gukora ibyumweru bibiri umukinnyi mumukina muvuga story uko yari imeze uzi ko muzamubona muri weekend ibyumweru bibiri byashaka kubwira ngo sinshobora kuzongera gukina kugaruka kandi bya bindi mwakinnyi bafite aho birebana nawe mugahita musubira inyuma bya bindi mukabireka mukabikuramo mwarangiza mugahindura story na script igahinduka mukongera mugakina mugasubiramo na bya bindi mwakina uribaza cyo gihombo uragitekereza ugahita wumva nk'umusatsi kuvuye ku mutwe twaravuganaga cyane ya mbere n'umubyeyi mwiza niyo mpamvu nakubwira n'umubyeyi rimwe na rimwe buriya njyewe nyine mu bintu bibiri nirinda ntabwo nkunda gukomeretsa amarangamutima y'umuntu ndabyubaha niyo wampemukira umuntu buriya nshobora kubwira ikindi ku mutima ni wa muntu nzi neza ijana ku ijana ko nyuma y'icyo yankoreye ari witekereza akavuga ati ibyo byose pasi arankunda namubabaje ntago nyine arankunda icyo yambwiye cyose ni ukubwiye neza ntabwo yakimbwiye kubwiye nabi ubwo abo ni abavandimwe banjye ba bantu bazi ko mbakunda byanze bikunze nta icyo namubwira cyose kwa kuri kusharira kuryana namubwira ahita agufata nk'aho nyine ni ukubwiye neza noneho undi rero nk'uko umukozi nkoresha we ntabwo aba ariko ari bubifate sibyo nta nubwo yitaye kuri uko kuri uri bumubwire kandi nanone sinzi kuba indyarya ntabwo nshobora kukubwira ngo gutya ngo nkate hano ngo ahubwo mpita nceceka oya simbibasha rero iyo nabibasha rero ndaceceka kandi mu bintu bimvuna umujinya iyo ngize umujinya sinkubwiza ukuri nanashwanye ku mutima nkajya nka hariya nkajya nk'ahantu mu nguni mujinya ukanye camarira akagwa amarira oya simvuga kuko amubwiye namubwiza ukuri ko indani kwa kundi gushaka kumukomeretsa akazabirwara rero kugira ngo ntakomeretse amarangamutima ye njyewe simubeshye ndamubwira ngo wambabaje gusa nkagenda nkaceceka mujinya ukanyica wenda nk'amarira akagwa ahubwo mama Tatiana akaba ari bufasha akagenda akagerageza kugira baganiriza nubwo wenda byangaga rimwe na rimwe hanyuma mama Tatiana uyu mukobwa mwita umukobwa wawe kubera yuko nko muri sinema nzi neza ko umaranye igihe kinini bitari ibyo tubona mu nzozi ni igihe kinini no mu bukwe bwe waramushyigikiye cyane wari uriha urumwe muri ba bantu nawe abavuga turiya mubyeyi uko byagenda kose mfitiye umutima mwiza hari igihe cyageze nanjye ndabizi ko umuntu ukora proje hari igihe agera nawe kumva muri we atangiye gucika intege cyangwa akumva araho bigeze nk'uko tubwiye ati yari agiye kuyihagarikira hafi season ya gatatu niyo nama wamugiye maze kubona ko uko byagenda kose yatangiye gucika intege kita byari bikomeye njya nibuka umunsi umwe twaragiye turakampika hariya i Bugesera mu Karumuna byarambabaje ntabwo nkubeshya niyo mbyibutse mpita numva umuntu wateye icyo kibazo nakongera nkamuhamagara nkamwibutsa ikosa yakoze twari turi aho tugiye gukina ati ngewe nari mfite gahunda kandi nabikubwiye tuhamaze iminsi ibiri turicara ndicara ndamwicaza mugira inama mbonye pasi atangiye kubabara ndamuganiriza rero
nuramukurakaye ukabyica byose projet yose wakoze abari impfabusa kandi ntugomba gutsindwa ntago ngiye nkunda umuntu utsindwa nange meze nkawe oya umuntu agomba narimwe ntuzatsindwe cita jamais nta mpamvu yo gutsindwa kere kuri mu kintu kibi nuba mu kintu kibi uzatsindwa ariko inama namugire nuko yihangane ahubwo dushaka ubundi buryo tubihindura ubwo nyine nk'umwanditsi yahise amubwira ahindura story dushaka plan B nta kundi twari kubigenza ndumva nk'inkuru ariko inkovu z'akazi niko babyita rya ngo ni inkovu z'akazi sinzi hari byinshi byihishe hari byinshi cyane ari naho ngira ngo profite mbwira abakinnyi niba wiyemeje sibyo wemereye umuntu kuzaboneka wagiye muri casting ntago ari umukino ikindi shaka kubabwira nuko ari ikintu bazi yamaze kugaragara kuri kamera rimwe kabiri bamukunze ngo yabaye umustar kandi ku umustar ni iki se ntago nzi icyongereza ariko nzi ko star ari inyenyeri si inyenyeri ramwe bwe mwize imurika none se inyenyeri imurika gute imurika se mu gukoshona abantu inyenyeri umukara siba nta ni umweru ibari n'urumuri nyine niba ari umuhondo sinzi uko navuga igomba rero kumurika ikagaragara apana kumva ko ngo nabaye umustari ntangiye gukosho n'abantu ariko uribaza umuntu muri kumwe agahaguruka akagenda icita twari turi abantu bakuru ntitwari n'abana reba groupe yose none reba groupe y'abantu barenze 15 ukikora ukagenda urumva noneho n'igihombo hari igihe nabona gukunta aho mbye nkumva gahinda karanyishe nkamugira inama nkabona nyine arasaze ubwo aratwite ibyo byose biri kuba twite none nkavuga mana yanjye uyu mwana none haramera nkamwegera ngatangira kumuganiriza nkajya kuri ba bandi bamuserereje nabo nkabaganiriza nkababwira kandi ikibazo ntawambwiraga ngo hoye mbese ambwiraga ati rwose ndisubiraho ngiye kureba uko mbigenza ngiye kureba ariko nyine umuntu ni umuntu Basi byari bikomeye uratwitura kuri we muri gukina bamwe bari kugukoshona ukarakara abandi bakagutera umujinya nyuma y'ijambo rero mama Tatiana yakubwiye niki cyagukomeje ukavuga uti singomba gutsindwa ngomba gukora mpaka aho numva byanze none okay nubundi muri njyewe nagukunda gutsindwa no kumva ko nabireka ntago ari ukuvuga ngo wenda ngo mbivemo burundu cyangwa gutsindwa kundi kuko najya simbikunda ahubwo icyambere narebaga ibihe ndimo narebaga stress mfite nkareba uburyo imbaraga ndi gukoresha mu mutwe stress iki n'ibihe nari ndimo nkumva naba mbihagaritse nkazabanza nkarangiza urwanarwanaga narwo nkazabona kubijyamo ariko nyine yarambwiraga ikindi cyamvunaga nuko nabikubwiye iyo ntavugishije ukuri biramvuna biramvuna narashwanye ku mutima kandi mama Tatiana ni wenyine uri ku ruhande rwawe narashwanye ku mutima kandi nkareba nkavuga nimvuga ndi buvuge nabi cyangwa mvuga ukuri kutari ngombwa nkabifunga nkavuga nti basi njye nkunda ko niyo umuntu agiye agende neza azashaka ikintu avuga ngo pass akibure rata ntajya ripfana yaramubwiye ariko ubwa kabiri uwo muntu wabinkoze ku ncuro ya kabiri ubwa mbere namwihoreye sha cita ndamwihorera aragenda ku ncuro ya kabiri namuhaye amahirwe ya kabiri dufite shooting urabona tugeze kuri Teresa moya zuzuye mutambona message ngo ndaza saa 10 none no location twa dufite bari bayiduhaye kugera saa 7 atama message ngo ndaza saa 10 singiye kukubeshya ndihangana nkihangana ku rwego ariko iyo bigeze finale ndakaraba ntago ndakaraba nase amubwira ngo ntuzagaruke narimo na se twari gukina twazi ikintu yatarimo wenda ntabwo abantu bazimenya ariko twazi ikintu yatarimo cha ku buryo turi buzikore atarimo kandi bigiye cyo byica ndamuga nti ntuzagaruke none se pasi abo bose warabo harimo nge baburi kuvuga nkumva ndamuketse ariko kora ko turi mu gihe cyo gushimira no gushimira bagufashije abakubabaje cyangwa abagoye proje yawe ni insinzi kuba barasoje kuri finale kagera kuri episode ya nyuma amajwi n'amashusho bikigaragara abakinnyi b'ingenzi bagiye ari hari gihe rushobora kugera wenda season ya nyuma wenda warayishutinze sound itumvikana wenda kubera gucika intege ariko Imana yaragufashije ubona ubushobozi ubona uko ukora abo rero baba bakomye nk'ukora proje yawe warabababariye muri wowe nabo warababariye barabizi ni ukuri cita narabababariye
numwe muri bo yigeze nabyita niba ari kunyihenuraho kwa kundi umuntu agukoshona agenda gahita guha message mudabizi ko nguhe mukiye ariko wihangane nta kindi nakora amafaranga ari kumbizampemba yose nushaka kuzayagumana singiye kubeshya naramwihoreye ndavuga nti ntegereje ko azaza kunyishyuza ariko uyu munsi ngiye kuyamwoherereza naramwihoreye kuva icyo gihe nawe ntiyayanyatse ariko ngiye kuyafatanya mwohereza kugira ngo naramubabariye for sure naramubabariye birangire gusa ikintu nabi impamvu ibi mbivuga ndikubwira ba bakinnyi bari hano hanze wenda tutarakorana cyangwa nabandi bifuza kuza muri sinema abantu benshi bakunda kuvuga ngo abantu abastari ntago bagira discipline nta nubwo wa umustari udafite discipline nk'uwo muntu ngiyewe n'umu producer nzi akaba agiye kumukoresha namubwira nti have uti kora rero bari kwicira amazina uwo akuhemukiye uramubabariye n'amafaranga yakagombye kuba yarahembesheje yarambwiye ngo uzayihorera ariko ntabwo nifuza ko azavuga ngo yaranyambuye kandi naramubabariye icyo nicyo kimenyetso cy'uko namubabariye ndakoresha nimero yanjye ndakoresha nimero yanjye nyamwoherereze narababariye uko bigenda kose arazigira sinzi niba ari kureba iki kiganiro ariko muzi erega ni benshi ni benshi babinkoze atagira n'ugira uwo yitekereza kuko abafana batatekereza ni benshi hari n'uwabinkoze noneho ngera aho ndamubwira ati basi mbabarira umpe plan B yo kuri telefoni ijwi ryawe wifate voice note aho uri wifate voice note turikoreshe uri kuvugana n'umuntu kuri telefoni mukeye kumpa 150 ngo nafata voice note yanyiciye filime ariko arambwiye ngo gufata voice note ninamwishyura 50 ntayafata nyine ni benshi kugira ngo atagira uwo umuntu batwekereza ariko ari yizi kuko niwe wasabye 50 mili boye bose bari yizi amatatu yana reka twigarukire mu byishimo niki cyagushimishije muri filime inzozi series nk'umuntu bayikinamo bayikunda bayireba ikintu cyashimishije cyambere nuko umuntu wese wayirebye yamushimishije nawe noneho iyo wahinze ugasarura ukabona ubonye umusaruro mwiza nawe biragushimisha kumva ukora ikintu buri wese akaba guhamagara akakubwira ati ibintu byagenze neza mwakoze ibintu mwaduhaye inyigisho zonyine ziri muri iriya filme nizo zanshimishije niba twarayirebye neza kwa kundi wayireba uri gusinzira bimeze bite muzasubiremo bakuye banayisubiramo nge rero nari nzi ko nta n'abantu banzi ariko ngenda mu muhanda reba tuba twambaye masque ariko ukajya kumva ukuntu umuntu araguhamagaye ngo mama tatiana mperutse kujya ahantu nicariye muri biro y'umuntu ntangiye kwiganirira nyine ibyinjyanyeyo ngiye kubona mbona turutse umuntu avuga ngo ngo mama tatiana ngo wadusuye bana ndikano ndavuga se burya namwe murabireba ya business yaba client ntibiyongereye oya bom baraza iyo hageze rero pe ahita avuga ngo yewe ngo ngiye kukugurira kubera iyo mpamvu ngo ngende umufana wawe katangira kumbwira niho nabantu bari kureba ikiganiro kugira ngo baze bonge wencuruza ibintu by'ubukonje turuze ibintu by'ubukonje ngakora n'ibintu byo tukabikora rwa duclimatiza ni climatisation dukora ibima climatiseri tukayinstara n'amamodoka tugashyiramo gaze tukaziklimatiza yego hanyuma tugacuruza n'amafrigo nayo tukanayakora mu minsi yose n'ubu bizi nari mu kiyawe n'isibana 2020 eh n'usiri hakuna taramusuje nabanguke naramuzi naza mu kiganiro umuntu n'era shaka kiganiro nuri ya rero mujye mutuyoboka dukorera hariya hafi ya DPR mu mujyi iruhande urenga kwa mateko gato gahita uhagera iruhande rw'abantu bacuruza amabibiliya nukuvuga ngo niba ukeneye gushyira gaze mu modoka yawe cyangwa se wenda AC idakora neza arabikora neza na installation turanazicuruza byose turabikora se byose mu nyubako yego ukeneye installation mu nzu yawe ukeneye ko ugiramo ubukonje cyangwa se ukeneye gushyushya inzu yawe climatisation ni business y'uyu mudamu nta social media ugira kuri ndetse na ndashaje ibyo bintu ariko ndaje mbikore gufungura Instagram niyo haba ari ifoto imwe ukeneye umuntu ugukeneye yego dukora n'ibyo bita cordillum chambre froide nabyo turabigira
turazicuruza turanazikora ubukonje bwose muri rusange turabikora ndi n'umudamu umwe dufite association nyafurika y'ubuko ibintu by'ubukonje ndi mu badamu rero bagize ya eh ari akazi umubyeyi je muzi kuva cyane ni intwari cyane nibyo nkora kandi ndabikunda cyane shishikariza umwana w'umukobwa hava akagera ibyo bintu hanyuma se mama Tatiana ubwo na Instagram ugira ugahano barakugeraho gute abanyera muri diaspora bagukunda cyane eh okay muri diaspora muri Canada ushaka kuza mu Rwanda ndayifungura nta kibazo nuko bon ngewe hari ibintu n'ufite nimero ya business negligence ndayigeye nimero irahari ariko ngira bon muri gewe nubwo nkora ariko hari ibintu najya mpa gaciro ibintu bya social media nago kubera ko harimo ibintu byinshi kwereka n'umuntu uzagisubiza n'umuntu rega mfite abahungu babi mfite abana babigwe nuko gusa ariko iranahari ibyo aribyo byose nzabiguha hanyuma rero babwire nimero tuze no kuyandika ku kiganiro 0 7 2 54 03 58 yari nimero ya business ku bakeneye mama Tatiana business akora nayo basobanuriye ni climatisation ni ukuvuga ubukonje cyane cyane amafrigo niba ifite ikibazo inshyashya nazo byose arabibafasha rusange byose ndi muri ibindi bisobanuro birambuye nimero bari kwibona baguhamagare muvugane basobanurire abakeneye kubikora mu mazu yabo amafrigo mu ngo mu mamodoka ibyo byose baguhamagare kugira ngo bahe ibisobanuro hanyuma pasi mu kanya kashize mwakoze ikiganiro cyari surprise kugira surprise ngewe narimbi nari mbizi kandi mama Tatiana nakoze ibishoboka byose kugira ngo atabikeka muganiriza ibindi hanyuma rero igikorwa wakoze kivuze iki kuri iyi proje kivuze iki kuri aba bakinnyi maranye igihe kirenga gato ku mwaka muri gukorana muri inzozi series igikorwa nakoze kivuze mu magambo make kivuze mwarakoze merci kuko nabantu ni benshi bambereye abana beza ni benshi ba twakoranye neza ariko ujitureba babandi noneho bahoraga urumva niba njye ukuntu nkora ntago nkora ngo nkoze nkore dukendekere njya kuri tele niba ramezi abiri nkayamara kuri tele nkamfite footage z'amezi nk'atanu noneho kugira ngo muri urugo rugendo rw'amezi abiri umuntu mubone ejo rimwe na rimwe hari n'igihe bigutungura njye ntabwo nkunda gutungura umuntu ariko hari igihe nk'ubu bidutungura ugasanga location twari gukoraho uyu munsi ihisibura kubera umukinnyi ugukoshonye noneho kugira ngo mudasiba akazi kandi mwagombaga gukora ugatuvuga ati kankore plan B ndebe ko hari abandi bakinnyi bo kuyindi location baboneka mbagire mbakoreshe ubwo bose nkabahamagara icyo gihe ntabwo mba nkiri nk'umukoresha uri kubabwira ngo muze mu kazi mba ndi kubasaba kubera ko ntabwo nabateguje bari bafite schedule y'akazi kabo kandi cyangwa izindi gahunda zabo noneho ndabasaba nkababwira ni ese byakunda ko ejo muboneka ko nangize ikibazo nashaka gukora kuri seti muriho umwe akanyemerera undi akanyemera tukabona gukora rero ni ba bantu nagiye nkenera kenshi kandi ntibantenguye muri make bancuboje gukora ibintu byiza bamfashe gutanga umunezero kubona hayo umunezero binyuze muri filime inzozi iyo bataba bo byari kumvuna cyane noneho bari n'aba main kubona umu main rero yagutesheje umutwe watarogura amashashi plan B iravuna rero bambereye yes hari n'uwagendaga abantu bati hari aho bigeze kumbwira ngo nutamugarutse tuzongera kuyireba Kobo senzi ko rinzobe Ariko ze muri gukeka baye ntawe navuze Abandi kuva ntawe navuze mushaka gutanya gutekereza abandi bose ntashimiye ariko nta rugero Ariko ni na benshi ntashimiye arimo Divine, Ingride, Rana, Diane, Nkota, bakinye ari Ankota Gino, Christian, bakinye ari Serge, bakinye ari Freddy ni abose bambere beza na Bobu oya bariya ndabashimira ariko buriya se nange nishimire none bose ntwari umugenzi ahubwo mama Tatiana jewe nagombaga jewe ndagushimira mama Tatiana okay wanchi mama Tatiana ari umuntu numvise utigeze ushimira mu kiganiro kwa Sabe
umuntu ukomeye cyane utigeze ushimira ari nawe mwanditsi umugabo kutigeze umushimira Felix ese njye bigeze mwumva nivuga kandi turumwe tubwire babuta kwari cyo tashimiye umugabo niwe wanditse iriya story amajoro n'abamwe bagafite amatsiko y'ubwo yayanditse kera yanditse kera yarabitse bikamu namufashije ahubwo gusohora ibintu njye mufasha gusohora ibintu abitse mu bipapuro n'ese ko pasi yari hagati yawe n'umugabo turashimirana Twese. Ijwi ryawe mu kiganiro rimo misi. Ntugende ariko ntagusuhuje. Mugabo. Ndamushimira. Tubaze mama Tatiana. Mama Tati dushimire ndi hagati ya Pasi n'umugabo. Turabashimira bombi barakoze. Mu cyumwihariko. Nibyo. Ushengiye kugeza. Kubera ko. Ariko uzumwanditsi wa story. Nareze. Yatawa biravuna. Yatawa mwari gukira. Kwandika biravuna ariko kandi nabwo. Yabyandika se tubimuye. Ushobora kwandika bigahera mu kabari. Ubwo uko hari filime? Bandika iryo joro muzakine. Mubizi ko mu Rwanda zihari. Nizo gusa ahubwo. Nizo. None utekereza kuri uwo muntu wafashe umwanya agakora igitabo. Season ya mbere ngiyi. Season ya kabiri ngiyi. Iya gatatu ni. Mu byukuri ndashimira cyane producer. Ndamushimira cyane uriya muntu wanditse iriya filime kuko ni numuhanga cyane. Cyane pe kandi kwandika biravuna bisaba gutekereza kugira ibintu byinshi cyane ndamushimira cyane yakoze story nziza cyane yanditse story nziza yigisha n'umwarimu mwiza buriya kuba umwarimu birukwinshi hari umwarimu akajya hariya ku kibaho akigisha hari umwanditsi sibyo ubinyuza mu yego kandi buriya yigishije isi yose ko nutazi ururimi rw'ikinyarwanda ashobora gusobanura ati hano byanditse gute uriya rero ndamushimira cyane ngashimira rero na Pasi wadutekereje cyane akavuga ati iyi filme igiye kujyamo abakinnyi bameze gutya na gutya akadutekereza kandi ndasabira imbabazi n'abantu bose bamukoshone aba babarire abikuye ku mutima natwe twararabakaye twarababaye ariko twarabahindutse narabe oya niba zera sinzabimenya kandi ikindi ngira ngo mbwire Pasi nta na rimwe atazahura n'ibibazo akazi kose kagira amabavu akazi kose kagira imvune ntabwo ushobora kubona umusaruro wifuza ijana ku ijana haza mu dutego niyo mpamvu bashyiramo ibintu imprevu sinzi uko bayita nayivuga mu kinyarwanda ibizatungura na hari simbizi niyo mpamvu bakorana plan B gusa ngira ngo nongere nsabe abakinnyi ba filime abiyita ba star bamenye ngo star niki kuba umustari biraharanirwa ntago kumva ko wajya imbere ya kamera kumva ko wakunzwe n'abafana biba byaguhindura umustari ugomba kuba umustari wowe bwa mbere muri wowe ukabona no kushayininga kubandi arakoze cyane yitwa mama Tatiana n'umubyeyi mukunda cyane nkuko nabimwemereye ngo makubikorewe terenze kirya cy'umweru tugomba gusura ahakorera business ye mukayimenya mukamubera n'aba client kuko kenshi na kenshi tubona muri commentaire muti mama Tatiana turamukunda komera mubyeyi mukaneza mu mwa muteye inkunga yo kureba filime ye kuko nawe ni cyabakeneye ariko umubyeyi nayo muzashyigikira business ye mu cyumwe bitarenze kirya cy'umweru arahitamo umunsi yifuza tuzabasuriye business ye tuhabereke ubwo icyo gihe na Instagram azaba yigezeho tubahe adresse ye navuga nti mbere ko dusoza ikiganiro Pasi icyo ufite ku mutima wabwira abantu bagukunda abantu bakunda projects abantu bagushyigikira umunsi ku munsi okay ikintu navuga nabashimira cyane bikuye ku mutima buri wese uwo nzi uwo ntazi ufite uruhare yagize mu iterambere ryanjye buriya nkunda kuvuga ngo nta muntu n'uyu numwe wagira icyo gera hadafite abantu nusha ko ufite igicuruzwa ukeneye abakigura ne waba udafite igicuruzwa ufite amafaranga ari wowe uyakora sibyo uyagumanya ntacyo byakumarira ukeneye abantu bazacuruza ibyo kurya kugira ubihashye ukeneye abantu bazagutekera kugira ngo urye umuntu n'uwagaciro rero buri muntu wese ku musanzu wari wose yatanze mu kazi kanjye ndamushimiye byumve kandi mbikuye ku mutima simbazi ngo wenda buri wese mushimiye ku giti cye ariko buri wese ndamushimiye aho ari yumve uwumva ko hari icyo yakoze yabo wakoze subscribe habo wayirebaga
haru wa wagize undayibwira buri wese kumusanzu ufite icyo yumva mutima we yakoze ku bwa filme inzozi nukuri yumve ko mushimiye mwarakoze mwanteye imbaraga ni mwebwe isaha nukuri namwe mwarakoze nchimira nyine ubwo iyo mvuze abantu bose bagize uruhare mu iterambere ryanjye n'abanyamakuru murimo kuko ku giti cyanjye ntago iyo mutaza kuvuga kazi kanye ntago wenda hari bake bari kukamenya ariko siko bari abakamenye bose baciye kuri me harureba Chita Magic wagiye kureba inzozi kubera Chita harureba Sabe harureba Philippita harureba ibitangazamakuru byose byatuvugiye byatugize nashaka bari abantu babiri cyangwa batatu bavuyeyo nabo nabingenzi nabo mu maro ndabashimira rero cyane ndimazeyo mwarakoze ku rugendo twabanye mu nzozi mwarakoze kunezererwa nibyo nabahaga mwarakoze kwihanganira ibibazo byajemo n'imbogamizi zagiye zizamo kuko natwe turabana shakaga kandi ngize gushimira mwarakoze ubundi rero igikurikiyeho ndi gukora izindi projet cyaje kukabona ngende kwa Diana Sarogiana Pasi cyangwa kwa Chita cyangwa he murakabona sikarenze urabona iyo filime itarenze Mascom naho ndagashyiraho ndagashyiraho kugira ngo abafana babone ko ntango twabasize turi gukora ibindi byiza birenze ibyo mwabonaga kano ngasohoye kugira ngo abantu bataba board turacyari kuri tele turacyari gushotinga nago turasoza urumva iyo uri gutangira proje nshyashya kandi ndi gushyiramo imbaraga zikubye nka gatanu cyangwa icumi izo nakoresheje mu nzozi ego reka dushimire DOP Robert ndesenirenze ndesenirarenze ariko Robert umusigaye mubanye neza n'isuye tubana nabi kubera gahunda bategereje iwawe ey ikaze ubu ngundo umuntu urenze wubashwe ikaze ngo muri imingo myaka ngo 2026 iri imbere ngo oya iyo ni myinshi 17 kandi muri ya afite ine standard ajya ku standard 6 ngo 20 kubisoje se oye urabirangira Robert DOP niyo wa filmi kiganiro bacita abanyamakuru gitangaza makuru cyose sinzi ahantu najya kugira ngo bose mbabwire wenda ndaza no kubashimira cyane kuko hari n'abatareba Chita Magic batarebe bagasinzira batageze hano hatari hari n'abatari hari n'abatari buyirebe ndumva cyo kuzaca kuri Mascom abashimira nayo maze itsindi business ariko bari narabikoze kuri episode tujye gusohora episode ya nyuma ariko nari ndi stress n'ubundi kubategurira ndi kubategurira ibyiza niyo mpamvu ariko ikiganiro nge nawe tuzaba turi kumwe nshimiye cyane uzaze ubu nzajya guhora mbone ndayirebye utambwiye kuko mu bukwe nagomba kuba ndimo ariko ubundi kuki atagutumiye Chita bari kuza aho utari amakuru nk'igihe twabukoreye twabukoze mu kwa gatandatu nyine ikibazo mwari kuza na kamera zanyu kandi twashaka gukoresha izacu mwari bazi ubukwe bwawe mu kwa gatandatu gusohotse nari kuza na mikoro gusa iyi ngiyi ya Chita Magic maze si ikiganiro ukakibika ukazajya ukwishyiraho ubu ndi MC nari kuba narihanganye Chita oya ariho mise nibukira ko ariho nari MC wa Pasi byari byiza kabisa mwagize neza mwatumye ubukwe bw'umukobwa wacu buba bwiza hari n'undi ukurikiye nawe mwakoze mwemwe mwakoze bakurikira ikiganiro ni Tatiana ndetse na Mukaneza Imana ikomeze bagire neza ushimira Robert DOP wagize neza ku mashusho bikaba bimeze fresh fatanyije na Steven Stivo mwakoze cyane mwakurikira iki kiganiro ni Chita Magic anise tari sawa mwakoze cyane kandi mwarakoze muza ndigungura Chita Magic